Shalom, Kristu yeza kuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya kane ukwezi kwa mbere 2021. Ndasaba imbabazi kubera ko ejo mu nyigisho y'ejo nababwiye ko dusoza igihe cya Noheli, ariko naribeshye, ni ku cyumweru gitaha. Twizihiza n'abatisimu ya Nyagasani. Dukomeje rero kuba muri ibyo byishimo bya Yezu wadusuye, bya Yezu waje iwacu, waje iwawe, waje iwanjye. Mbega umunezero! Hari igihe twibagirwa ko dufite Imana, ko dufite Yezu, maze tukagenda nk'abasama, kandi Nyagasani yifuza kugendana na buri wese muri twebwe. Iki cyumweru tugitangiye muri ibyo byishimo, dukomeze tumurangamire. Kristu aganze iwacu, iwawe, iwanjye. Kristu atuyobore. Turazirikana kandi yuko dukomeje gusabira abarwayi, abababaye, bose tubabe hafi mu buryo tubishobojwemo. Turazirikana kandi kuri iyi tariki ya kane abatagatifu Dafroza, Odiro, Rigoberti, Roberto Wareze, Aquirini na Benedicta. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Amasomo matagatifu rero araduhamagarira kurangamira Kristu, kurangamira Nyagasani. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya mbere ya mutagatifu Yohani Intumwa, umutwe wa gatatu, umurongo wa 22, ugakomeza ukagera ku mutwe wa kane n'umurongo wa gatandatu. Nkora mutima zanjye, icyo dusabye Imana cyose turagihabwa, kuko dukurikiza amategeko yayo kandi tugakora ikinyura. Umuntu asomye agace kamwe k'iri jambo ashaka kuvuga ati Imana ntabwo irampa byose, ariko Yohani yongeyeho ngo iyo dukurikije amategeko yayo tugakora ikinyura. Ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri ibyo duhabwa n'Imana burya binagendana n'uko tubanye nayo. Hari igihe dusaba Imana tugakunda Imana gusa igihe tuyisaba, ariko mwibuke ko iyo dusenga tuvuga ngo icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ntabwo mvuga ngo Nyagasani umpe uko icyo nshaka kigomba kuba. Oya, icyo Imana ishaka aba ari cyo kiba. Kandi iyo dushaka guhabwa, natwe tujye tugira icyo dukora. Hari umuntu duherutse kuganira muri ino minsi ambwira akantu kankoze ku mutima. Arambwira ati abantu b'uyu munsi birirwa bavuga uburenganzira, ariko bibagirwa ko uburenganzira buherekezwa n'inshingano. Nutangira kuvuga uburenganzira bwawe, uzarebe niba warakurikije inshingano zawe neza. Yohani yaraga kumeza, dore itegeko ry'Imana ni uko twakwemera izina ry'umwana wayo Yezu Kristu, kandi tugakundana nk'uko yabidutegetse. Ukurikiza amategeko y'Imana aguma mu Mana nayo ikamugumamo. Kandi aho tumenyera ko Imana iturimo ni uko yaduhaye Roho wayo. Iyo dukunda Imana byanze bikunze, wabivuga utabivuga, Imana irabigaragaza. Kuba ukurikiza amategeko y'Imana, kuba uhangayikishijwe n'amategeko y'Imana. Ariko se twirebye koko twasanga ayo mategeko aturimo, wasanga ari n'abatayibuka. Imana rero ikatubwira kandi gukundana. Ukunda Imana anakunda abandi. Ukunda Imana ahangayikishwe n'urukundo. Iyi si iteye ku buryo urukundo rwayo rugenda rugabanuka, cyangwa se rwishushanya ruhinduka Pilate, ngo ibintu byose byabaye Pilate n'urukundo dukunda bari rukaba Pilate. Bavandimwe, Nyagasani adusure. Nkora mutima zanjye, ntimugapfe kwemera ubonetse wese, ahubwo mujye mubanza gushishoza ibyo mubwiwe kugira ngo mumenye koko niba bikomoka ku Mana.
kuko hadutse abahanura binyoma benshi bagakwira isi. Rero bavandimwe muri iki gihe turanabibona. Umuntu abona message kuri WhatsApp agahera agahita akora follow up atanayisomye. Ariko hari igihe ukwijimuha utabizi. Hari abantu bitirira Imana bakavuga neza bakagenda biyorobetse ariko ari ibirura. Rero muvandimwe shishoza turi mu bimenyetso bya nyuma. Tugeze ahantu sekibi azayigize umumarayika. Rero turasabwa gusaba imbaraga za Roho Mutagatifu kugira ngo koko dushishoze ugushaka kw'Imana hanyuma umenye uwo wemeye, umenye uwo guhamagaye, umenye uwo ukurikiye. Kuko nukurikira umuntu ntago uzatinda gutembagara. Nuhanga amaso umuntu ntago uzatinda kunanirwa. Ariko ukurikiye Imana nubwo yahura n'ibimuca intege azi neza ko hari udahemuka yitwa Imana. Uwo rero agenga ubuzima bwacu kandi Yohana aratubwira n'ibimenyetso ati dore icyo muzamenyeraho ibikomoka ku Mana. Uwemera wese Yesu Kristo wigize umuntu abakomoka ku Mana. Naho utemera uwo ntabakomoka ku Mana ahubwo abakomoka kuri nyamurwanya Kristo wa wundi mwumvise bavuga ko azaza none ubu akaba yarageze ku isi. Sekibi nawe atuye ku isi. Kandi ntuzagire ngo azajya gutura mu bapagani, oya abashaka w'ikise ko arabe, azatura mu bakristo. Kuko niba ashaka kuvana ku byiza by'Imana, nibo aziko bamucitse, niba rero azibasira. Sekibi rero ni kwibasira, ntuzatangire gutuka Imana, ahubwo uzavuga uti, reka nkaze umurego nkomere kukwemera. Mwebweho twana twanjye mukomoka ku Mana kandi mwatsinze abo bahanura b'inyoma kuko ubatuyemo asumbye kure umugenga w'isi. Nicyo gituma bavuga ururimi rw'isi maze ikabatega amatwi. Twebweho turabe Imana. Uzi Imana aratwumva naho utari uw'Imana ntatwumve. Aha rero niho tumenyera umunyakuri n'umunyabinyoma. Muvandimwe rero Yesu Kristo kurimo asumba umwijima wo kuri isi. Kandi uri uw'Imana. Ibyo biraguhagije. Hari igihe abantu bababara, hari igihe abantu bajya ahamagara akambwira ati ngewe abantu bamvuze nabi naraye ntasinziriye. Ariko nayo nkubwire ntushobora gukundwa n'abantu bose. Hari abazagukunda, hari n'abazakwanga. Wowe gusa uramenye ntuzagira uwo wanga. Kubera yuko Imana izakubaza ibyawe ntago izakubaza iby'abandi. Rero haranira ubutagatifu kandi ugendere mu nzira za nyagasani. Ahasigaye guhangayikira ko bagukunda cyangwa ko bakwanga, ibyo rwose byigutesha umwanya. Senga, kunda, komeza urugendo. Turazirikana kandi Zaburi ya kabiri. Imana igabira umwana wayo amahanga yose. Warakoze nyagasani Imana Data kuduha ikinege cyawe. Uturinde kubabaza uyu mwana w'Imana waje adusanga. Na ivanjiri turayisanga muri Matayo umutwe wa kane umurongo wa 12 kugeza ku 17 n'umurongo wa 23 kugeza ku 25. Muri icyo gihe Yesu yumvise ko Yohani yatanzwe yigira mu Galileya yimuka i Nazareti ajya kuba i Kafarinawumu ku nkuka y'inyanja mu rugabano rwa Zabuloni na Nefutali kugira ngo huzuzwe iby'umuhanuzi yavuze ati gihugu cya Zabuloni nawe gihugu cya Nefutali nzirigana inyanja hakurya ya Yorodani Galileya y'abanyamahanga. Imbaga yari yigungiye mu mwijima yabonye urumuri rutangaje. N'abari batuye mu gihugu gicuza umwijima w'urupfu urumuri rwabarasiyeho. Guhera ubwo Yesu atangira kwigisha agira ati nimwisubireho kuko ingoma y'Imana yegereje. Yesu ntabwo yabayeho ubuzima bworoshye. Birumvikana ko yakundaga Yohani bikomeye
ariko ntabwo yabashije kumurinda ibibabaje. Yumva ko yagiriwe nabi, yumva ko afite ibigeragezo, ariko Yesu nawe ntabwo yari yorohewe, ariko ntibimubuza gukomeza umurimo wamuzanye. Abwira abantu iby'ukuri, hanyuma ubyumva akabyumva, unangira nawe akanangira. Ariko icyo tuzi cyo ni uko urumuri rwaje rukamurika mu mwijima. Muvandimwe, urumuri rwaraje, rwararashe, hahirwa umutima urwakira. Ese wowe ubantu te n'urumuri? Ese wowe ubantu te na nyagasani? Ese wowe wisubiraho mu ruhe rugero? Ese wowe ni gute utinya icyaha? Yesu azenguruka Galilaya yose, yigishiriza mu masengero yabo, atangaza inkuru nziza y'ingoma, akiza icyitwa indwara n'ubumuga cyose muri rubanda. Yesu ni umukiza. N'uyu munsi arazenguruka imitima yacu, arazenguruka ubuzima bw'amateka yacu kugira ngo adukize. Kandi ngo ubugira neza bwe bumenyekana muri Siriya yose. Ubugira neza bwa Yesu. Iri jambo ndarikunda cyane. Iyo ntekereje ubugira neza bwa Yesu, numva bundenzi. Yesu ugirira neza abajura, Yesu ugirira neza indaya, Yesu ugirira neza abeza intungane, Yesu ugirira neza abakora ibyaha ntabatamaze. Ariko uratekereza, twebwe ubundi iyo umuntu aduhemukiye, dukora uko dushoboye tukabimenyesha abandi. Niyo waba witsinze ariko akagira umuntu ukubwira turiya muntu ni umuntu mwiza, bitivuga uti nuko utazi uko ibyo yankoreye. Ariko Yesu we si uko nguko. Ngo ubugira neza bwe bumenyekana muri Siriya, bakajya bamuzanira imbabare zose zifite indwara n'ibyago by'amoko yose, abahanzweho, abanyagicuri, bimuga, nuko akabakiza. Bavandimwe, dusabe nyagasani kugira ngo natwe adusige iyi neza. Ugire neza utitaye ku uzagirirwa. Ugire neza udategereje inyiturano. Ugire neza ubigiriye Imana yonyine. Babimenya, batabimenya, kora neza wigendere. Nyagasani rero aduhize imbaraga, kandi aduhe koko gutwaza muri nyagasani no kuba abantu b'ineza. Isi ikeneye ineza, abagukikije bakeneye ineza, abo mubana bakeneye ineza, abo muhura bakeneye ineza, abakugiriye nabi bakeneye ineza, abakuvuga nabi bakeneye ineza, abakwanga bakeneye ineza. Muvandimwe, nawe kuko hari abakeneye ineza, nawe ukeneye Yesu, kuko nta wundi wayiguha, iya Yesu irihariye. Imana rero iduhe ubu butwari bwo gusa na Yesu, kuko nibwo tuzabasha kuba abahamya b'iyi neza nyagasani yatweretse, yaduhishuriye. Nyagasani gukomeze. Yesu wavutse akadusanga, aduha ubwiza bwe, maze ikuzo rye riguhoreho. Umugisha w'Imana ukuzenguruke, ugere ku bawe bose, urakabaho.